Urebera hamwe n'iryo gorogonzo, urebeye hamwe n'iriya mifumba y'umuvumbangeshi, urebeye hamwe n'uyu mushishiro, urebeye hamwe n'ibi bitovu, urebe dore ubundi iri mu isanzure ukoraho gutya kuri aya matovu, ujya wumva bati bazamukubita ibitovu. Ni uburyo bwo gukangura umubiri. Uko aya mahwa akujomba niko umubiri uba uwukangura. Iryo rage rero riri hano, ndagira ngo ukomeze wigire imbere gatoya nkwereke. Iki ni igikari cyiza cyane cy'ikambere. Aha barahabaye cyane abajyanye n'ingabo n'abatware ba Ruganzu, ariko Ruganzu we akajya ahitegeye cyane hariya kuri Rubona rwa Ntushu. Nakunze kubereka cyane ku mbuga cyane, mbereka umusozi wa Rubona rwa Ntosho uturuka w'igisakuzo ngo terera Rubona ubone ishyano. Ni ahantu h'ikambere, ni ibwami, ni mu ngoro z'abami, ni mu ngoro z'abami b'igihugu. Aho hantu rero uko Ruganzu yaje guca hano, imvura y'amahindu ibakubye cyane, agakubitaho igisabisho kijyanye n'inyundo ye yari afite, kijyanye na ya rugarura inzu yose. Abantu bugamyemo hano iyo mvura y'amahindu n'inka, aha ngaha uko uhabona haragenerwa. Aha hose haba harimo, mwiriwe neza, ndabona harimo n'umuntu uri kwitakatifuza, sinkurogoye, komeze usenge neza. Ari mu masengesho. Ni ahantu abantu baza kandi bagafashirizwa mu buryo bwo kwisubiza umutima impembero, mu buryo bwo kugarurira irage. Ahagaragaza rero ubuzima bwaranze abakurambere cyane ni ibiti ndangamurage bigenda bigaragara mu mateka yose. Murabizi umuvumu ufite icyo usobanuye mu Rwanda, murabizi umuko nguriya nawo ufite icyo usobanuye mu Rwanda, nawe urabona ko aho bajya bawutema. Ariko ibitangaje ikigize yuko ari ahantu nyaburanga kandi hatangaje, ni uko ibi bintu byose biteye byose biri ahantu ku gitare. Ujya wumva tuvuga rero ngo ni wowe rutare rwanjye Mana yanjye, ni wowe niringiye, nzagusaba ubwenge buregeye, ngusaba imbaraga maze nsinde icyago. Urwo rutare rero, bantu bafite intekerezo nzima rigamije gukuza imyakura mizima, igamije kugarura umutagara utanga ubutaraga. Urwo rutare ruri mu butara butanga ubutaraga. Ntimukapfe kurimbura, ntimukapfe kurimbura ibitare byose muri kureba mu Rwanda. Nyamuneka abaharanirira irage, nimuharanire yuko ahantu hose hari amateka, hari ibintu by'ibitare mu misozi, mubanze mubaze iby'ibyo bitare, aho kugira ngo mufate iya mbere yo kubirimbura ari ibyo kubaka kandi hatabuze amabuye yo kubaka. Dutekereze kuri icyo kintu.